ekipe muri rusange yagaze neza kandi nishimiye cyane imyitozo y'ino munsi kuko wabonaga ko umwuka ari mwiza edan lesipri bagerageje gukora cyane ari muri travail travadefensi ari muri travail offensif travaofensi entoka imaje ni nziza kuri match yo Ufite squad yawe kucaumweru nta barwayi nta suspension Eh na suspensiyon dufite usibye mu myitozo y'ino munsi CDB si nabwo aratangira ariko ejo azavugana n'umuganga mu buryo ejo ashobora kuzatangira niwe ufite akabazo gato ariko abandi bose bari ari ijana ku ijana iyo rutanga sepagarave yumvise akadurere gato muri jenumubwira ko aruhuka ariko yakoze taravayi ku ruhande mu buryo ejo azakorana na gurupe na kiyoheze uravugana n'ubuyobozi bakavuga ko uzarekipera sarukongo ryawe ibya sarukongo ndumva ni ibyo kuvugana n'ubuyobozi n'amakuru mfite. mu kanya gatoya nibwo umukinnyi wawe fabrice Mugeni yatowe nk'umukinnyi w'ukwezi kurusha abandi muri witwaye neza kurusha abandi muri leo siporo muri mutarama ni umukinnyi wahaye icyizere muri fasi ntabwo yabonaga umwanya wo gukina ariko niwe we wamuhaye icyizere uyu munsi arimo arafasha wamuvugaho iki yarabikwiye yarabikwiye cyane kuko fabrice ni umukinnyi deja ufite egisperiyanse icyo ngicyo ni cya mbere kirakonta cyane kandi fabrice buriamantalema muri espri niumukinyi mwiza cyane kuko ashobora gufasha abandi mugutanga inama e, mukwitanga mukibuga ntsanabako kandi iyo ari mukibuga mumyitozo nomuri mac nabwo yizigama niumukinyi witanga ijana kuijana mukuugako im mumyitozo dukoreshya fie akenshi fabrice aba arimubambere e, suealit si technie hoho iyo domane y special niumukinyi ufite technique nyinshi ushobora gufunga umupira ushobora gutanga umupirauoboagutanga pas usoakugendaa numupira kandi iyindi eh, karit afite mu mubamediater bacu ushobora kwiprojeta ashobora kuva aki akprojet imbere a créer acree amaokasio zo gushota cyangwa se zo gupasa kugi tuboneibitego nibabamii de terrain muzi box teri zt nyo ait akacara nk'umutekinisiye iki gikorwa cyo guhemba umukinnyi buri kwezi ugasanga umwe yagitwaye inshuro ebyiri undi arongera agitwaye hari icyo byongera mu mikorere ya ekipe cyangwa ibintu bishobora no guteza umwuka mubi kuri njye ndumva byakabaye byiza mbaho iyo umukinnyi yakoze iyo umukinnyi yakoze agomba kumerita guhembwa kuko ibingibi ni nirefuriditravari aba yakoze ariko dani sipiri de gurupe kuko ngiye wenda pivirereje gurupe cyane ariko kuri ngiye wenda abona kuriye sipiri de gurupe umukinyi umwe ntabwo yakagombye kubona igihembo kabiri ifobo y'uko duperevireje abandi kugira ngo nabo bakibone kugira ngo umwuka ugume ari mwiza hagati yabo Umutoza mu gihugu cya nasanuriye zimwe mu ma abiri yabatsinze muri faya ariyo ahari biragoye kurushaho wayambo ni icarenshi nziza kuri twebwe kuko ni ekipe yaradutsinze amagambo ni menshi ariko turashaka gupuruva cy'umweru ko turi hejuru yabo kuba ari ikipe noneho ni iya kabiri kuri apel mu gutsinda ibitego byinshi mu muranganya namwe mu mazi maci mutinjizwa igitego ni defanse nziza igiye gukina na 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 atake nziza muri iyi mikino ingahe ishize byo hari icyo bivuze kuri maci turi guturava amafaze yombi ari muri kote ofansifu ari no muri kote defansifu kuko mubivuze tumaze imikino irindwi tutaratsindwa igitego urumva ko ari byiza kugira ngo dukomereze aho ngaho no kuri maci ya sanirayize ahubwo muri faside atake zacu hari izamere rerasiyo hari abakinnyi basha benshi twaze kuza kandi turimo turagerageza kugira ngo turebe patanashipi yabo uko bashobora guhuza mu mukino kandi akenshi turimo turabona ibitego kimwe cyangwa bibiri turashaka kugira ngo ino maci dutegure cyane kuri fasite za tak mu buryo dushobora kubona ibitego atari kimwe gusa bibiri cyangwa bitatu kandi siporo ni nyinshi dufite confidensi y'uko maci yo ku cyumweru tuzayitsinda icyo dusaba ni nayo fabrice yavuze yagarutseho hano muri iki gikorwa turasaba abafana kugira ngo baze baze ari benshi badushigikire kuko mbere yuko tujya muri treve ya ekipe nationale turashaka kugira ngo aya manota ya sunrise tuyabone kugira ngo dukomeze dushireho igitutu kuri ekipe iri imbere yacu kugira ngo iyo e, objectif yo gutwara championnat tu